Nitwa Sylvestre Uwizeyimana, akazi kanjye ka buri munsi ni ubufundi. Hari igihe kimwe kijya kigera nkamara ibyumweru bibiri nta kazi, nkamara ibyumweru bitatu nta kazi ndetse n'ukwezi kugashira. Ariko nanjye nafatishije akazi, nshobora no kumara ibyumweru bitandatu ndi gukora kandi meze neza cyane. Ese nabigenza gute kugira ngo iteka ryose nige naba ntafite akazi nkomeze ninjize amafaranga? Ndi umunyamakuru, ariko ikibazo cyo kwibaza, ese uyu munsi naba mu itangazamakuru nkanashora imari kandi itangazamakuru ryanjye nkarikomeza? Ese ni hehe nashora? Ese nashora muki? Umwaka ku mwaka nkajya mpora nizeye ko nshobora kuzabona inyungu. Waba ufite ibibazo bimeze nk'ibyo abakozi bose bibazaga? Yego, icara utuze. Capital Market Authority kuri uyu wa kabiri kuri BTN TV yiteguye gusubiza ibyo bibazo byose. Ni kuva ku isaha y'isaa 10 kugeza ku isaha y'isaa 11. Murakaza neza kandi ntimuzacikwe.